Ndasuje mu izina rya Yesu Mani baho umugisha mazina yange ni yayandi nitwa Nyiramugisha Jackie ndi umukobwa tujye kuganira ku ijambo ry'Imana Imana yashize ku mutima reka dutangiye turi gusenga Mana yacu Mana yera Imana idukunda Mana twitaho isi umwami wacu Yesu turagushimye turaguhimbaje tugushimye ko abanye natwe waturinze turi abanyabyaha uturinda turi abanyantege nkeya izina ryawe ryane rihabwa icyubahiro mu izina rya Yesu banza weza imitima yacu wirengagize ibyaha n'igisa nacyo mugayo wose watubonyeho maraso yawe natweze weza bagiye kumva ijambo ryawe nange ugiye kuvuga ijambo rya maraso yawe nanyeze kugira ngo izina ryo rihabwe icyubahiro reka tuvane mu gitabo cy'abarimbuka twandike mu gitabo cy'ubugingo tuguhaye ikaze na karibu uzuterane natwe kandi uzubane natwe urakoze ni mu izina rya Yesu amen nibone yuru kundo rw'umukiza urwo rukundo nirwo runezeza afite izina ryiza uwo wankunze Imana Data n'umwana we Yesu nashimishijwe n'urukundo rwawe yewe Mana nawe Yesu Kristo nashimishijwe n'urukundo rwawe yewe Mana nawe Yesu Kristo njimbere yawe ngenda umwana muto icyo nkwiriye n'ugufasha rwose mu bintu byose mu kubaho kwanjye mu kiyongera gezwa muri iyi si nkomeza mwami singende njye nyine umbe hafi mu rugendo rwanjye nkomeza mwami singende njye nyine umbe hafi mu rugendo rwanjye iyo ngusabye Yesu kuzi wanjye ubwo mba nshaka ko wamara ubwoba njye munyabyaha umfata unkomeze kuko nshidikanya sinkora ibyiza singikora ibya byaga binezeza unkora ibyo nikoresha singikora ibya byaga binezeza unkora ibyo nikoresha nibone y'urukundo rw'umukiza ari we wacu nguje amaraso ye Imana ihabwe icyubahiro kandi Imana ishirwe hejuru tugiye gusangira ijambo ry'Imana mutwe ijambo ry'Imana tugiye kuganiraho nkuzaniye ijambo ry'Imana rivuga ngo ku Mana biracyashoboka Mana itugirire neza tugiye gusoma ijambo ry'Imana riri muri Daniyeli ibice bitandatu umukozi w'Imana arahera ku murongo wa 11 adusomere Imana imuhe umugisha reka dusome maze Daniyeli yumvise ko urwandiko rwashyizweho ukuboko ajya iwe
kandi amadirishya y'inzu ye yari akinguye yerekeye Yerusalemu. Akomeza kujya apfukama gatatu mu munsi asenga Imana ye, akayishimira nk'uko yari asanzwe agenza. Bukeye babagabo baraterana baragenda basanga Daniyeli asenga Imana ye ayinginga. Baraza bavugira imbere y'umwami ibya ryategeko rye bati, mbese harya nyagasani ntiwashyizeho ukuboko ku rwandiko rw'iteka waciye ngo mu minsi 30 umuntu wese uzagira icyo asaba Imana yose cyangwa umuntu wese atari wowe asabye nyagasani ngo azajugunwe mu rwobo rw'intare? Umwami aramusubiza ati, narabitegetse koko nkurikije amategeko y'Abamedi n'Abapelesi atavuguruzwa. Baramusubiza bati, ariko Daniyeli we wo mu banyagano b'Abayuda ntakwitayeho nyagasani cyangwa iteka washizeho ukuboko, ahubwo ajya asenga gatatu mu munsi. Umwami yumvise iryo jambo arabarakarira cyane, ashyira umwete cyane kuri Daniyeli kugira ngo amubakize burinda bwira. Amena. Dusomye ijambo ry'Imana riri muri Daniyeli bice bitandatu. Daniyeli yari umukozi w'Imana. Daniyeli yari afite imbaraga z'Imana. Daniyeli yari abitse amabanga menshi y'Imana. Igihe cyose Satani agiye kugutera, agutegera ku kintu azi ukunda, agutegera ku kintu azushizeho umutima. Daniyeli yari umukozi w'Imana, akorera Imana, akiranukiye Imana. Daniyeli akabana n'Imana nk'uko bikwiriye umukozi w'Imana. Daniyeli akagendana n'Imana nk'uko byari bikwiriye. Ariko igihe kigeze Daniyeli bamenya ko akunda Imana, igihugu yari arimo na yari umushitsi ntabwo cyariye yari ari wabo. Daniyeli yari umunyagano icyo gihe, ariko abo bantu ahantu yabaga cyangwa bakoranaga ntabwo bamwishimiye. Na nubwo bari bashaka Daniyeli ko akomeza gukorana nabo, ariko babona ko nta kindi Daniyeli n'ahandi bamutegera, babona ko n'ahandi bamubonera, ntabwo ajya mu kabare ngo bazamutegera mu kabare, ntabwo ajya mu basambanyi ngo wenda bazamutegera mu bagore, ntabwo ajya mu mazimwe ngo wenda bazamutegera mu magambo. Bigeze nyuma bamenya ko Daniyeli akunda gusenga. Bamaze kumenya ko akunda Imana, abariho bashyira imitego. Bigeze igihe baramugambanira, babwira umwami Dariyo, baramubwira ati, mwami turagukunda kandi turakubaha, turanakwemera. Ikizabikwereka ni uko muri iyi minsi 30 yose nta muntu uzigera yongera gusenga cyangwa agira ikindi kintu asaba atagisabye wowe mwami. Amen. Ariko Dariyo akibyumva ntabwo yamenye imigambi ababisha bafitiye Daniyeli, nta nubwo yamenye ibyo bari gupanga. We yagize ngo ni icyubahiro nyine bari kumuha, ariko burya yari inzira yo kugira ngo babone Daniyeli. Imana itugirire neza. Bigeze nyuma baragambana babishyira mu bikorwa ngo koko icyo kimenyetso umwami ryari itegeko byari byanditswe anasinyaho arasinya, kandi muri icyo gihe iby'Abamedi cyangwa Abaperesi byari ibintu bitavuguruzwa. Niba umwami none yashyizeho n'umukono we, ni ibintu byabaga birangiye. Ariko babaga bari gushaka Daniyeli, bashakaga impamvu yo kugira ngo bazabone Daniyeli. Bigeze nyuma Daniyeli umukozi w'Imana aza kumenya iby'Abamedi bapanze, aza kumenya iby'Abaperesi imigambi yabo bafite. Bigeze nyuma Daniyeli yajyaga asenga gatatu ku munsi, ariko arakomeza arasenga. Amaze kumenya imigambi bafite ntabwo byatumye adakomeza gusenga, yarakomeje arasenga nk'uko byari bisanzwe. Ngakingura amadirisha ayerekeza i Yerusalemu. Imana itugirire neza. Ngamaze kuyakingura yari afite za maneko, bakaza kumuneka
munsi ngo basanga Daniyeli koko niko biri na none gusenga yabikomeje yamenye imigambi yabo ariko niyamutera ubwoba ahubwo warakomeza arasenga akomeje gusenga ngo baragenda babigira umwami baramubwira ati mwami waravuze ngo natarye ko cyangwa iby'abamedi nakifuzo na kimwe cyabo kizigera kivuguruzwa Daniyeli we yagusuzuguye ariko umwami ako kanya yahise amenya impamvu burya bamubwiye ngo bagiye kujya basaba ibintu byose ariwe babisabye ako kanya nibwo amenya imigambi ni abo ngabo bari bafite ngo bigeze nyuma Daniyeli baramuneka nyine umwami nawe arabimenya ariko amaze kubimenya ngo bigeze nyuma ngo barabati ni ngombwa ni ngombwa yasuzuguye twebwe anaragusuzugura mwami itegeko rero ni ukumujyana mu rwobo rw'intare ngo baramuzana nk'uko byari bisanzwe Daniyeli bamaze kumugeza aho ngaho bamujyana mu rwobo rw'intare kugira ngo umwami nyine nuko yabikoze atabishaka ariko kuko ariyo migambi ari byo bari barapanze umwami arabikora ngo Daniyeli bamujyana mu rwobo rw'intare hari ibintu Imana yemera ko bitugeraho hari n'ibyo Satani adusaba ikemera ko bitubaho ariko ndagutangarije uyu mwanya wowe urabona kino kiganiro urumvira ijambo ry'Imana ku Imana biracyashoboka biracyashoboka Imana yaguhindurira ubuzima biracyashoboka Imana yagukiza ubwo burwayi n'ubwo wivuje bikanga n'ubwo wabuna kutagize ngo wirwaneho byaranze ariko biracyashoboka n'ijuru hari Imana ifite imbaraga biracyashoboka ko Imana yaguha akazi nubwo adapoje bikanga nubwo ashaka imibereho hirya no hino bikanga ariko ku Mana biracyashoboka uyu mwanya ndagutangariza ngo wahamagara uyu munsi mu ijuru noneho hage imiryango nikwitabe gahamagara inshuti nizikwitabe ugasigara wanyine mu kigeragezo ariko biracyashoboka ko Imana yagukura kuri iyo ntebe y'igisuzuguriro umazeho iminsi ni Imana idakangwa no gucura kw'ikigeragezo ntabwo ikangwa no n'iminsi umaze mu kibazo cyangwa muri ubwo butayu iyo yiteguye kumva gusenga kwawe agaciro wayemerere iminsi urimo nituma udakomeza kugendana n'Imana ibigeragezo ufite byagutuma udakomeza gukiranukira Imana ngo Daniyeli yamujyana mu rwobo rw'intare Imana yemera ko bimugeraho ngo amaze kumujyana mu rwobo rw'intare ngo umwami aragenda ngarara ijoro ryose atarya ngo nibamuzanire abacuranzi ngo bamucurangire aragenda aringinga araboroga icyo gihe yiraza ubusa kuko yaraza umumaro Daniyeli amufitiye nubwo abangaba bamurwanyije ariko yarasanzwe azi ko Imana ya Daniyeli ishobora byose yarasanzwe azi ko Imana ya Daniyeli ari inyembaraga amen haleluya ngo rigeze nyuma niko byagenze koko ngo umwami mu gitondo kare kare mu musaso narabyuka arabaduka ngaragenda ngajya ku rwobo rw'intare ngamaze kuhagera ngazamura ijwi rirenga ngarabanga sa Daniyeli mugabo ukundwa mugabo w'Imana haleluya mugabo w'Imana ishobora byose mugabo w'Imana ihoraho ese koko Imana yagukorera iteka yabashije kukurakora izo ntare yabasha kugukiza muri izo ntare ngo Daniyeli azamura ijwi rirenga arabangwa mwami databuja nyagasani nabonetse mu maso yawe nafite urubanza nakintu kindega ndetse no mu maso y'Imana ndi inyangamugayo amen ndasa no mu maso y'Imana ndi inyangamugayo Imana yanjye nkorera iteka koko nibyo yandinze iyi minwa y'intare amen amen ya ijambo njyawe iyo mbitekereje cyangwa nkabirebaho ndavuga Daniyeli akijya mu rwobo rw'intare Imana yabwiye intare ati nimufate ibihe amen amen mu kibazo urimo uyu munsi mu itana rya ry'umuriro urimo uyu munsi mu ngunguru y'amavuta abadayimoni bagushizemo Imana ikwaruremo utarashirira kuko hano hanze hari itegereje kumwara hari itegereje gusaba hari ibishaka kukorwa n'isoni hari ibishaka
kurwa rugo rwawe hari ibishaka kwa kazi hari ibishaka ubuzima bwawe haleluya hari ibishaka umugara wawe hari ibishaka abana bawe hari ibishaka umugabo wawe ariko ingunguru y'amavuta abadayimoni bagushizemo utarashirira imana ikwaruremo ubwo bushumera abadayimoni bemeye kujyamo utarashirira imana ibugukuremo ndagutangariza uyu munsi nibizari imbaraga z'imana niwongera ukazana ukwizera kwawe niwongera ugafata ibyiringiro byawe ukabishyira ku mana imana iragukura muri iyo ngunguru y'amavuta Mana itugirire neza kandi habwe icyubahiro ngo ariko byagenze ngo umwami ahita atanga itegeko ati nimuwongere mukureho rura rutare mwamushizeho rura rutare mwakingirishije ku rwaba rw'intare mwongere murukureho ngo niko byagenze ngo barukuraho bamaze kurukuraho ngo umwami Dariyo harabati muzane babandi bagambaniye Danieli Muzane babandi babigize mu ruhari kugira ajye mu rwobo rw'intare muzane abana babo nabuzukuruza ikibakomokaho cyose mukizane amen haleluya muzane ibibavaho byose uwagambiriye wese kugirira nabi Danieli mumuzane ngo niko byagenze abandi ubwo bagije baje muri celebration bagize baje mu kirori kuko cyo cy'insinzi bagira ngo imigambi yabo yagezweho hari intare wagezemo imana izikurindiramo n'uyu munsi narurimo imana ikomeza izikurindiremo amen amen ngo bigeze nyuma ngo barabazana ibareba nati si wowe wabigizemo uruhare kugira ngo tumugambanire ese ubundi koko rura rwaba rw'intare twamushizemo intare zari zirimo cyangwa baraducunze bazikuramo bakomeza kubishidikanyaho privati ahari impamvu umugabo ari muzima mpamvu umugore ari muzima mpamvu umukobwa akiri muzima intare twamujyanye twamujyaniye burya ntabwo zari zirimo baraducunze umwami yumva ibintu bari kongorerana amen yumva ibintu bari kongorerana yumva ukuntu bari kuvuga ariko uyu munsi ikibazo urimo nukivamo nanone bazongera bavuga ibindi ariko ndagutangariza reka kwirwanirira intambara yose uri kurwana nayo reka kwirwanirira mu ijuru hari imana itubera ku rugamba iyo iramanuka ikizira kuri tere ikareba neza ikareba neza urwo rugamba ntabwo uri wenyine uri kumwe n'imana kandi nuha imana umwanya wa mbere muri wowe ntabwo uzaneshwa uzatsinda amen imana itugire neza ngo Daniel akimara kuvamo ngo niko byagenze ngo abantu bamaze kuva baraza ngo babandi bose babigize mu ruhari babajyane mu rwobo rw'intare ngo zabasamye hejuru batararinda bagera mu rwobo rw'intare uyu mwanya nawe intare urimo imana izigukuremo mana mu izina rya Yesu imana y'imbaraga imana nyir'icyubahiro imana y'ubutwari uyu mwanya ndaguhamagaye ubu bwoko bwumvise ijambo ryawe hari intare zitegereje kubamira bunguri hari intare zibasamiye ariko wabumba iminwa y'intare mu buzima barimo bwa buri munsi wacegekesha iminwa y'intare izina ryo rigahabwa icyubahiro komeza ubane natwe tugire neza urakoze mu izina rya Yesu amen.